Waramutse neza Rwanda, gihugu cyatubyaye. Waramutse neza wowe uteze amatwi ibiganiro bya Radiyo Ibuka 105.9 aho uherereye hose. Igitondo cyiza. Nitwa Jean de Dieu Dusenga, ninjye tuzindukanye muri Huguka Morning Sport yo kuri uyu wa 12. Umwaka wagiye, turabura amezi make cyane, 4 ntabwo acyuzuye, ubu ngubu ni 3 n'iminsi. Ese intego zawe uzigeze hehe wari wihaye mu ntangiriro z'uyu mwaka? Intego za ekipe ufana cyangwa ukunda cyangwa uyobora muzigeze hehe, haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga? Uburasirazuba, Uburengerazuba, Amajyepfo n'Amajyaruguru, turabasuhuje. Mu mujyi wa Kigali, igitondo cyiza. Gusa rero aho uri hose, mu mirenge iyo ari yo yose, umurenge uherereyemo ukurikiye 105.9, ntuhakure. Tugiye kuzinduka tuganira amakuru y'imikino meza agezweho kandi yizewe. Gusa rero muri iki kiganiro nawe uruhare rwawe rurahari. Uraduhamagara kuri 0787979174, cyangwa utwandikira ubutumwa bugufi kuri 0782165439. Turaganira mu Rwanda, amakipe nka APR uyu munsi ifite umukino. Abakunzi ba APR rwose, kuri Kigali Pele Stadium uyu munsi mufite umukino. Ndaza mbabwire ibyo ari byo by'uwo mukino ni ibiki. Gusa ni umukino international, kuko ni umukino n'ikipe mpuzamahanga yo mu mahanga. Rayon Sport mu ngamba, hari umukinnyi wakiniraga ikipe ya Victor, ubu ngubu Rayon rurageretse, iravuga iti reka tumusinyishe, ariko ni umukinnyi uhenze cyane, ntabwo nzi ko byabahira. Turambuka amazi magari. Uyu munsi 1/2 mu gikombe cya Afurika cy'abana n'abategarugori kirakinwa. Amakipe nka Misiri yaratashye, ariko Maroc iri iwayo, inkoko iri iwayo ishonda umukara, iracyarimo, turaje tubivuge. Turambuka tujye ku mugabane w'i Burayi. Ikipe ya Arsenal uyu munsi ifite umukino. Aba ni bande barimo kwivugwamo? Amakipe yose mufana ku mugabane w'i Burayi, by'umwihariko Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester United, Man City n'andi yose turayafite uyu munsi. Ntabwo ari aho gusa, ko turaza no guca muri shampiyona y'igihugu ya Espagne, Real ndetse na Barca, amakuru yabyo turayafite. This way, ku munsi w'ejo Cristiano Ronaldo yakoze ubukwe ndetse n'umugore we, rwose ubona baryoshye, bameze neza. By'umwihariko abantu mwagize ubukwe mu mpera z'icyumweru gishize, nabo murimo kwa buki, rwose mukomeze muryoherwe, ndetse n'abantu by'umwihariko bafite ubukwe mu minsi iri imbere, abantu bo kwitegura ubukwe ku wa gatandatu wese, namwe mwese tubifurije rero ubukwe bwiza. Reka nakire umuntu ku murongo wa telefone atubwire uko ameze. Hugukalo. Yewe yewe. Yewe, ameze bo? Meze bon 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 bon. Ejye mba ndi guturika papa. Ndakumva rwose, ubu ubyukanye umwuka mwiza wo kuvuga. Ewana kabisa kabisa kabisa, ni Murera OGS ku Kamonyi. Yesa, bwakeye neza ni Kamonyi rero, nguha n'ikaze. Ati ko nimba amakuru ari meza, APR se buriya byashoboka ko yabikora? Ah, APR birashoboka ko yabikora, ntawamenya, kubera ko nk'ubu ngubu twamaze kubona ko yandikiye CAF. CAF ishobora kuyisubiza bikagenda neza se, cyangwa nyine ayisubize tukabona APR ijya muri Congo. Biragoye biragoye. None amakuru urayafite? Numvise ufite no muri Arsenal yanjye. Yego. Ewana abaganazi, reka rero none nguha ikaze yatugezeho, mbwire n'iyo match biza gukina. Niyo gahunda rwose. Abantu bo ku Kamonyi, abantu muherereye mu Ruhango, Imwendo Juru, igitondo cyiza. Olivier Ubukalo. Yego, ni sawa ni sawa. Wowe uri ndore yaganaho? Mbere mu kagari ka Bubangu umusigiye. Yego. Avuga muri Arsenal. Uti? Utere avuga muri. Arsenal. Amakuru muri Arsenal arahari, ni menshi cyane, turayafite, turaje tuyabarebere rwose. Abakunzi b'ikipe ya Arsenal rwose bazindutse batwitayeho. Bukalo. Halo. Oui. Amakuru. Amakuru ni meza cyane, ayanyu? Moyize mu murenge wa Rukoma, akarere ka Kamonyi, akagari ka Mwiruta. Yego. Muciye muri Rayon mu ndebere uriya mukinnyi yaguze. Yego. Mucire no muri Chelsea no muri Barca. Ayo yose turayafite. Lionel Messi carrière ye yararangiye cyangwa iracyakomeje? Lionel Messi aracyakina, aracyari muto cyane. Dushobora no kujya kubona tukabona n'ubundi tujya tubona Argentine imutereta akagaruka agakina. Dushobora kubona n'igikombe cy'isi giheruka yongera akagikina. Ati carrière ya Lionel Messi yaba yararangiye cyangwa Lionel Messi aracyakina? Gusa umuntu wa nyuma ku murongo wa telefone, Bukalo. Allo, allo. Yego. Meze mute, meze mute? Oh, tumeze neza, namwe niko mumeze? Twe ni neza cyane. Ubwo ninde tuvugana, uregane? Jay Paul, nkamerereye mu karere ka Karongi, umurenge ni Murundi. Yego, abantu muherereye mu Rundi, abantu bose baherereye aho muri uwo murenge wanyu mwiza cyane, igitondo cyiza. Yego, namwe igitondo cyiza kandi. None baruboneka ubu barabarizwa he? Abavandimwe amakuru yabo rero arihishe, usibye yuko barimo baragenda gake gake, ko twaramubonye nka Gilbert yaragiye. Rero nabo dushobora kubona mbere y'uko amashampiyona atangira, by'umwihariko ku mugabane wa Afurika, hari ikipe imwe ibashimye bakayikinamo. Ducire muri APR. APR turayafite. Noneho tugere no hanze, uducire muri Barca yacu na City. Sawa, amakuru turaje tuyababwire, iyo Barca, iyo Man City, by'umwihariko amakuru ni menshi, ni menshi cyane. Yes, rero natinze, reka uyu munsi duhere mu mikino y'intoki. Ikipe y'igihugu muri tennis y'abagore yisanze mu itsinda B, itsinda rigomba kuba rikinira muri Cote d'Ivoire. Rero ubwo ni mu irushanwa rya Billie Jean King Cup Africa, Group ya gatanu, rigomba kuba ritangira kuri uyu munsi rikarangira ku itariki 16. So rero u Rwanda ruri mu itsinda rimwe na Ethiopia, ikipe y'igihugu ya Benin, Mozambique ndetse na Lesotho, Sudan ndetse na Cote d'Ivoire. Iyi kipe rero itozwa n'Uwamahoro Bimenyimana Eric, igizwe n'Umumararungu Gisele, Tuyishimire Rona, Nishimwe Karine na Tuyishimiye Sonia. Yes, kandi kuri uyu munsi muri Petit Stade harabera imikino karundura, ni imikino.